mwongeye kwirirwa neza abakunzi b'inganzo yeze TV. Uyu munsi tukaba twifuje kuza gutaramana n'umuhanzi uririmba inganzo gakondo. Nagiraga rero ngo mubereke muhe ikaze ku inganzo TV. Muraho. Nagira ngo mbere na mbere rero utangire wibwira abakunzi ba b'inganzo TV umwanya n'uwawe. Amazina yanjye nitwa Nsengiyumva Leonce, nkaba ndi umuhungu wa Munyanziza, Munyanziza wa Nyirinkwaya, Nyirinkwaya Mvumba. Nkaba ndi umucuranzi, nkaba n'umuririmbyi nkoresheje iki gihangano ureba imbere yanjye. Urakoze Leonce Nsengiyumva. Mego tukomeje rero, ndumva tugiye kugira umwanya mwiza uhagije wo kuganira, ukaduciraho ku mayange. Ni impamvu ki mu by'ukuri yaba yaratumye uhitamo gukora inganzo gakondo? Ubundi gakondo bisobanura isoko. Nahisemo inganzo gakondo nyarwanda, ariko nyikoresha nshingiye ku gikoresho nyafurika. Iki ni igikoresho abenshi bakita ngoni, abandi bakita dongo, ariko izina ni Rwananga. Niryo wakibatije? Ni Rwananga, bisobanura Rwanda, inanga nyarwanda. Ari byiza rwose Rwananga. Nkaba ndirimba indirimbo nyarwanda z'umwimerere. Mu kanya wenda uraza kutunyurizaho gake twumve, ariko ndacyafite amatsiko menshi yo kugira ngo nkubaze kuri iyo Rwananga yawe. Ese wadusobanurira Rwananga iteye ite, ikoreshwa ite muri make, kugira ngo tubwire dushyire amakenga n'amatsiko? Ukireba igicurangisho gifite impandeke 16 kandi zose zifite note amajwi y'umuzika yose agiye atandukanye. Yego, harya nibyo bita imirya. Impandeke ni imirya. Yego, gifite imirya 16 ikagenda igira amajwi bitandukanye n'uko wifuza indirimbo. Ubu gicuranga bitewe n'indirimbo iburyo icurangitswemo. Gifite intondeke 16, kikaba gifite uruti ruruhembe rukoze mu giti bita umunzenze, akaza iki kintu wagira ngo ni nk'isanduku. Uru ni uruhu rw'ingamiya rufunze hejuru. Aha munsi kikaba ari igiti bita umuduha, ariko nagiye nshyira nagerageze kurinda ku buryo yenda kitakangirika. Ibindi ubona aya mabara ni amabara asanzwe. Ese uretse kuba ari wowe wicurangira, iki ni igihangano cyawe bwite n'amaboko yawe wikoreye, cyangwa hari undi ugufasha? Kuva ku giti kikiri kibisi kuzamuka kugera aha, ni njyewe wabyikoreye. Kunuvu uri umuhanga cyane. Ubwo muri make nturi umusizi gusa, ahubwo ufite n'inganzo byo kuba uri umubaji. Umunyabugeni. Ukaba n'umunyabugeni. Izo mpano zombi uzihuza, uzikomatanya gute? Simbizi nyine, ubwo abantu bazimbona nge ntago mbizi niba mbyifitemo, ariko kuba byakuzanye ukaza kwe ni ukubona ko mbishoboye cyane rwose. Ndabona ari igihangano cyiza, nizere ko hari n'ibindi wakoze bitari ibi gusa. Nuko nsanze ahangaha nyine, ahantu mba naje gutaramira, kwinjira mu nganzo, n'ubundi mu rugo ndabifite, mfite ibindi bicurangisho nk'ibi, mfite n'abana nigisha. Umunsi uzansanga mu rugo rwose nzagusosoza. Ufite ishuri rya muzika? Ntabwo ari ishuri, ni urubyiruko. Ubishaka wese ukunda injyana gakondo yanjye araza nkamwigisha akabimenya. Nitujya gusoza uraduhana nimero kuko hagize abagukenera baguhamagara mukaganira. Nimero nazibaha rwose, turaza kwibuka uziduhe rwose. Leonce, reka rero tugaruke mu rwego rwa muzika, ari nabyo ngira ngo nyamukuru byatuzimbiye, twumve ku buryohe bw'umuziki ndetse n'injyana yawe. Iki gicurangisho kigira injyana nyinshi. Hari injyana gakondo yimbitse ya kera, twavuga ngo ku gicumbi, ku isoko nyayo. Hakaza n'injyana isa nk'irimo hagati cyane, kuko n'umudiho injyana zose zijyamo. Hakaza noneho niyegereye ubungubu. Hari abantu bacuranga za gitari z'uburyo buri akustike wayicurangaho, hari uburyo gakondo nk'ubungubu. Reka ari injyana benshi bazi bumva, yenda nka sari ifite mu buryo bwa salisa, ari natwe tutamenyereye, ariko birakunda.
gucurangisha umuntu atabikoresha acuranga gospel indirimbo zo guhimbaza Imana ariko iyi ni indirimbo yo guhimbaza Imana ivuga ngo tuzataha icyo kibazo nicyo nendaga kukubaza urabizi akenshi mu bahanzi babafite intego ndetse n'igisata yiyumva mu kavuga ngo nzayandirimba indirimbo z'urukundo indirimbo zo mu bukwe n'urugero indirimbo zisanzwe se zo gutanga ubutumwa n'itorero ndetse n'iza politiki ese wavuga ngo wiyeguriye cyangwa wihariye ikihe gisata cyo kuvuga ngo iyi niyo ngingo nyamukuru nzajya ndirimbaho cyane cyane mu muziki wanjye mbere na mbere nita gucuranga indirimbo nkanaririmba gakondo ariko zo kuramya no guhimbaza Imana nkagereka igice cy'indirimbo zivuga ku rukundo n'ubuzima busanzwe nk'iyi ni gospel ariko mu Burundi buryo guhimbaza ariko nshobora no kuza dushyiremo n'ak'urukundo mbese urukundo ariko nyine ivuga gutangira ikintu ubuzima busanzwe mu rukundo ariko yego hari nk'indi ivuze ngo imbaraga z'urukundo uvuga ukuntu urukundo ruvana abantu ahantu rukabajyana ahandi bukahuruza ubukwe ibintu nk'ibyo bisanzwe ariko ikindi ubuzima busanzwe nk'imigani njya ncuranga nk'imigani nka sa rukundo Dani kira kugira ngo byibura abantu barusheho kubyumva ariko ubwo iyo ninjiye mu njyana ya kera nzamuha amajwi anihera urakoze rero wese nsenyumva rwose ni indirimbo zawe ari nziza cyane ahubwo ese uretse kuba uzicuranga mu buryo twakwitara yivu cyangwa tumenyereye uri aho ngaho ari uko nawe uhibereye hari igihe ufata wenda ukavuga ngo warazirikodinze ziri ku ma CD cyangwa se n'utundi tuntu ku buryo umuntu azikeneye hari aho yazikura kubera ko ibintu ndimaze imyaka 14 mbikora ariko napanze kubikora nk'impano ntago nabikoze nka business kinyamwuga yego gucuruza moya ntago byo gucuruza ni nabigeraho ko nabonaga ntafite umwimerere nifuza societe nyarwanda yifuza nabanje kugerageza kugira ngo mbashe kugira aho nabigeza kugira ngo mbashe gufasha n'abandi tuzamukane dukora ibintu bifite ireme byatuma n'abantu benshi baboneraho ko mu Rwanda ari byinshi byiza kandi dushoboye yego ukaba ibyo ngibyo wenda ari indi ntambwe uzageraho nyuma hari ikindi cyiciro ariko gahunda mfite ndashaka kubigereka abanyarwanda nabo bakarushaho gusobanukirwa ko mu Rwanda hari ibikoresho bya muzika twakikorera nk'iki kikaba ari nka made in Rwanda cy'umwihariko
kumva ko cyakozwe n'umuturanyi we byanakorwa kuba yakibyaza umusaruro kurushaho. Hari ikibazo rero nifuzaga kukubaza, ni mu rwego rwo kugira ngo turebe twibwire utubwire ibigwi byawe ese mu bijyanye n'urugendo rwawe rwa muzika kugeza ubu ngubu. Watubwira nibura hari nk'ibitaramo zose waba waritabiriye, hari ibindi biganiro waba waragiyemo, tukamenya ngo ni umuntu ungana iki? Muhanzi aravuka, hari umuhanzi ushobora kugitangira urugendo rwa muzika ku myaka runaka, ese urugendo rwawe warutubwiye ngo rumazemo imyaka 16? Ndimaze imyaka 14 ariko hari ibitaramo nagiye ngira kuri Radio Rwanda, njya gutarama mu nkera nyarwanda, ari nko mu minsi mikuru nko mu rwego rw'akarere. Yego. Nk'urugero nk'akarere ka Kayonza, hari umunsi wari wabaye w'abarimu, nagiyeyo ndabataramira mu bukwe, abantu benshi mporayo. Yego. Ndumva rwose urugendo rwa muzika rugeze kure. Rugeze kure rwose. Kandi natwe twakomeza kukwifuriza ishya n'ihirwe. Nanjye mbaye mbashimiye kuba mwafashe umwanya wanyu mukaza kunsanga aha ngaha, kumva ibitekerezo no kuntera ingabo mu bitugu. Nakuraje kugira ngo ndusheho utyaza inganzo yanjye, kandi twizere ko n'ubutaha tazatera irungu abakunzi b'inganzo yeze TV. Ntabwo ibyo byabaho, nitugukenera rwose tuzajya tuza udutaramire, nugira n'akaririmbo kaduhe tukanyuzeho abakunzi bawe ubu batangiye no kuboneka. Nzabikora kuko niyo nshingano yanjye. Umuziki wawe rwose umeze neza, ni ukuzaza witeguye rwose ukadutaramira bigatinda. Ndahari wese. Kandi icyifuzo cyanjye ni uko abanyarwanda barushaho kumenya ko ari impano nshyashya ziri mu gihugu cyacu cyarushaho gutuma umuziki nyarwanda urushaho kuzamuka. Yego. Ubutaha rero tuzagusura rwose witeguye ufite n'umwanya uhagije, unadutembereze muri ibyo bihangano wagiye ubasha gukora, twereke na bamwe mu banyeshuri wigisha. Ndabafite rwose, natwe tuzaza utwigishe. Murembe barakinguye, muzaze tubigishe. Murakoze cyane rwose. Murakoze cyane namwe. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, mugire ibihe byiza kandi urugendo rwiza, mushyike amahoro. Murakoze cyane Nsengiyumva. Murakoze cyane namwe.